yahita match ya pere yarayirebye urumva yari mirabyo ititaye ko batanu bayo badahari none se apere yanganyije na itensere kuko bakitaye epi yarahoragama abakinnyi batatu bonyine babanzamo bane bari mu mavubi ni bane hari yari mu mavubi bari mu mavubi Jaberi Jacques Tuyisenge ah babanzamo babanza mugunga nako abanza ni batatu babanza abanza omborenga Tuyisenge na Jaberi nabo babanza mugunga n'umusimbu wabyumvishije mwizamu yari wa mwana Jean Pierre kuri kabiri yateretse nzotanga kukomborenga dahari kukomborenga dahari gatatu ni Claude bya yari yateretse Claude niyo mugabo kane na gatanu n'abatitireri Karera Hassani na kapiteni Buregeya Prince gatandatu yari Boneri Casemiro yarafite mediateri batatu yari Casemiro yari umuntu bita ruboneka na Sanze Furakedi wakinaga ku icumi barafinda uruhande rumwe umuntu bita Baka urundi icyenda hari inshuti niwe arimo kwataka urumva hanyuma ikipe bita Etincelle kwa ayo mazina numva akomeye amazina arakomeye ayo mazina arakomeye kuri mediane irimo abatekinisiye bazi umupira baza umupira Casemiro ariko ikintu nabonyejo na Kedi hapa na pare barayizi rumwe ni ibintu byabo ariko ku munsi weje ikintu nabonye zotanga nawe Montez zibari milabyo ariruka ariko Barozi azamuka Barozi Etincelle kwitariye bine bimeze bite reka ikintu nk'ubwo APR akazungu yaza ko ari mu migina Faustin yaza ko ari cyo kibugo umupira utaje yari kumvikana ko wenda byanze ariko kwita pi bamenyere y'ishoronge Etincelle bigomba kurya bintu match narayirebe yose yatangiye mpari niyo mpamvu natangiye mvuga ngo police yakinye n'umusanze batandatu ba police ntabahari kandi hafi ya bose nabatitireri nabatitireri n'ubundi bari mu kipe y'igihugu ariko police twabonye cyangwa umupira itsinda musanze aye sigari nabura batanu de nubwo yatsinzwe ariko yatatseriyo niyo mvuga ngo Eric umujinya uyu munsi aromanira kuri gasoje akiri buhere ku maro mukanya saa 9 natsinze birayireba atitaye urumvira kina ukabura icyo kivuga ngo badahari police yarakinye uburi cyo cyabadahari ko bayo vote bakinaga neza basoma mana Patrick apere ikibazo nabo batatu batari bahari babanzamo kandi umunani bahari dore si icyo kibazo kibazo APR ifite niki hari ikibazo cy'abatoza kandi tunongeraho ko APR igiye guhura n'ikipe ikomeye kurusha iyo isigira Etoile du Sahel APR ifite ikibazo cy'abatoza muri bo bafite pressure iremereye cyane kubera ikibazo cy'uko batarimo gutoza ntibemere gutoza kubera ikibazo cy'ibyangombwa mu mikino mpuzamahanga ibyo ku munsi wa Jadiri ni watoje Eradi utemewe n'umwe abandi baremewe Eradi ni wabatoje ku munsi wejo ni nawe uri gutoza mugenzi we araho ngaho nk'umuntu umwunganira ariko Eradi ni we utoza buri kimwe cyose Eradi ntazatoza match ya Champions League cyo ni kimwe bafite iyo pressure gukora akazi batuje ntibishoboka akazungu n'ikimenyimenyi nge nari imbibere n'ese ubugomezi wava ngo afite pressure pressure nyikubwira ihari niyi nge nari imbibere sinkuru mbarirana ukuri nuko nari imbibereye nge nari nicaye hejuru naye nicaranye n'umuntu bita Kabange niwe muhamya Kabange uyu nguwo wo muri APR twari twicaranye nuvuga ngo ibintu byose bari kuvuga batoza abakinnyi ubu byumva toke nari ndiye hejuru bari munsi yanjye niyo mpamvu niburayi tuba twumva amajwi y'abakinnyi hambere abafana bataraza ahantu hatari abafana ko abafana batemewe mikoro zafataga urusako amajwi yose ubyumva zafataga urusako ndaje nkugerere kuri iyo cyo nshaka kugeraho kuri Adil kugira ngo ubone pressure ariho Mache Etincelle ifite abantu bafite experience nka ba Mutebi Mazima Kandre mwizamo bakana mugire Moses kuri gatatu bafite abantu batandukanye Ntwari Jacques mu kibuga hagati umwana bita Omari wavuye muri Ete muri Marine ukina hagati nabandi banyamahanga bagera kuri gatatu bari muwo bita Fuso wigeze kunyura muri Rayon Sigali umunyamahanga ariko aya mazina Steele ntabwo agera ku yapere cyo nakemera bararemereye ariko abare baracyaremereye abare nabo bakubisa gatoki gukanda ati natwe kuri Rayon Sigali mutaba kwa Rayon Sigali yababuraga natwe twaburaga bane mu twibagiye baburaga batatu urumva si batatu bahamagaye mu sport si batatu Faustinho si Crema si Blaise na Isaac Harundi twibatatu Harundi nabo batatu sabo batatu nabo ngabo noneho kwa Rayon Sigali police niyo bayizose fite batandatu ariyo twavuga ngo nagashya kuba APR irushwa abakinnyi benshi mu kipe y'igihugu hagakurikira Rayon Sigali ifite batanu APR bane Rayon Sport batatu nuko bikurikiranye mita ya mbere kazungu APR shot on target niba mbyibutse neza ndabyibuka neza ko match narayirebye
ni kufuri imwe nsanze mfura kedi yateye nshuti ino se nigeze agerageza jamu habe na rimwe cyo ni kibazo rero yanageze nana kora ikosa rikomeye kubita umuntu inkokora umwataka yikarite umutuku umwataka kubita inkokora akubita inkokora muri kona bari bagiye gutera kona kedi ni warije kwitera hano iburyo impande yange bagiye gutera kona umuntu bita nshuti ino sarahagaranye n'umudefenseri w'umukongomani wa witenseri ahitamo kubita inkokora bigaragara buri wese ikarite umutuku igaragara mazima kandire ni wowe nyine wivugiye ngo mbyumva namatwi yange sinkurumarirana abwira umusifuzi ngo mubabarire wimuha ruje muhe jone n'abakinyi ba itenseri nibo basabye ngo inosa nibamuhe ruje none ubutaha buryo iryo kosa zari kurwaho niki urumva ikibazo rega buri ibazo umukinyi ugukina competition match ya champions league uzi ikintu yavugaga ngo umukinyi ngo yamukojeje ngo urutoki ngo arahantu ngo yamukojeje ku mubiri we nyine ngo urutoki niyo mpamvu mukubise ngokora donc adversaire ara kuprovoce arimo arakuyaza wowe umusifuzi nabibonye icyo yakoze n'iki kazo yagize gutya gutya ntabwo ari ibintu byo gutura hasi yitura hasi baravura umuntu yaravira umuntu baravuye niyo tayimuhamya neza ni rose umuntu baravuye bagiye kuvura match yaragaze mwabonye match ya semana dodomagigi umwataka dodomagigi yakubise Kennedy Juma inkokora none ubara namutse kibazo ndumva kiri kuri uwo musifuzi urumva ninde wawusifuye yari umuntu bita Isiaka ni wasifuye match za perezo za gishuti ni Isiaka niba atari Isiaka ni Serena abo babiri ziwe nkesha tumubona ishoronge ni Isiaka yakubise umuntu erega nubwo yaba match Mikale Kazu ntabwo umuntu batera inkokora ndi abakinyi bayitenseri niba bamwisabiye ngo muhejo nicyo antakomojeho abakinyi bonyine mazima kandire nabivugaga cyane ati mureke umushuti wawe nyuma ya match nta butumwa mugeneye kareke ubuse urumva babivuga wowe byo urumva umusaruro babonye ntacyo batwaye amukubise inkokora bari kutwo tujeste nkutwo ubwo navuga kuri inosa wavuye mu kibuga adatereza inosa nakazi ke etese ntigeza tera mu kibuga etese atarababaye cyane ntabyo ntakibazo kufura ntabwo bavanga kufura y'umuntu bita kedi kazo ikibazo ni kuri Isiaka none se mu gusifura oya iyo garagaje inkokora ndari wabivuze ni redika nibyo nakubwiye kuko inkokora ishobora kwica umuntu ishobora kumusatura niba ari kugahanga urumva eh uracyatubwiye kedi abarekuye icyo bita kufura niyo yagiye muri mita ya mbere mazima karawufata urumva mita ya mbere ntakubeshye umuntu bita baka sinca hirya sinige imboga baka su rwego rwa APR ntacyo nyakoze rwose match narayiye ariko barafinda nawe kuri Mogadishu barafinda nawe ari hasi kuri Mogadishu yari buze barafinda ari hasi kazungu ariko kubanzamo cyane ko batagerageza kazungu barafinda ari hasi ye kure cyane oya abajuma batagerageza baka wari inyuma ya barafinda nako baka wari inyuma ya barafinda urumva mediane none se tense ubone kurabona ko etense ni yabwikomeye yose yagiraga imereza mu yapere iyihe etense tajya